Ikaze kuri Hospitalité TV Rwanda, tubashimira kuba mudukurikira. Reka mbere kuko wakotsa ifi mu buryo bworoshye. Uvuye kugura ifi yawe, reba neza niba bayivanyeho amagaragamba. Niba amagaragamba akiriho, ufate icyuma, ukoreshe umugongo w'icyuma ugende uyavanaho. Aha ngaha ukoresha umugongo w'icyuma, ntabwo ukoresha mu bugi. Ni umugongo w'icyuma ukoresha, niwo uvanaho amagaragamba neza utangije ifi. Kuko ushobora gukoresha mu bugi ukibuka wayikomerekeje. Hanyuma nurangiza ukoreshe umugongo w'icyuma, ugende hose uvanaho amagaragamba hose. Hose neza, uba uri sure ko ahantu hose wahanyujije icyuma kugira ngo hadasigara ahantu hari amagaragamba. Ibaze umukiriya ari kurya amagaragamba y'ifi ku ifi yiguriye, byaba ari ikibazo. Hose neza urebe ko nta magaragamba yagize ate? Yasigayeho. Hanyuma ukoreho n'intoki wumve niba yashizeho, ufate isizo ukate turiya udukureho n'isizo, hanyuma na turiya ugerageze kutuvanaho n'isizo. Isizo turiya ntabwo iri kudushobora kubera yuko turakomeye. Hariya rwose turiya turakomeye, turi mu igufa rikomeye, uratwihorera ugafata icyuma akaba ari cyo udukatisha. Hanyuma iriya yo ku mugongo urayihorera, ugakuraho turiya dutoya gusa. Fata turiya udukatishe icyuma. Uragakatisha icyuma kariya kuko karakomeye, isizo yananiwe. Iyi ni ifi nziza cyane, iba iryoshye, ukurikire uko itekwa irarangira iyi videwo wamaze kumenya gukora ifi yokeje neza. Hanyuma wongere urebe ko hari amagaragamba ariho, nurangiza kubona ko amagaragamba ashizeho, uvanemo girizi. Girizi ni biriya byo mu matwi yayo, nabyo ubivanemo. Mbibutse ko kandi gutesitinga kw'ifi ari nzima, ureba muri girizi zayo ukareba ko hari umutuku, ko zitukuye neza zitabaye nk'ikigina cyangwa ngo zijye gusa na shokora. Uzivanemo neza, ibyo mu matwi ubikuremo. Urabona ko yari ikiri nshyashya kubera ko ibyo mu matwi bifite ibara ryiza ry'umutuku. Urabona ko twabivanyemo hameze neza. Igikurikiraho ni ukujya kuyoza. Ujye kuri robine uyoze neza, uyoze amagaragamba yaba yafasheho aveho, woze neza, woze no mu nda yayo aho twakuye ibyo mu nda, hariya ukoremo wozemo neza kugira ngo tube sure ko yogeje neza. No mu matwi woze, woze no mu matwi neza. Hanyuma numara kuyoza, uyijyane uyishyire kuri cutting board nanone. Hanyuma nurangiza ugire ute? Uyisikowaringe. Ufate icyuma ugende uyikata kuriya, ugende uyikata. Kuyikata gutya ni ukugira ngo ize gushya vuba, ishye neza n'imbere kandi ibirungo bibone uko byinjiramo. Akenshi ifi tugiye kotsa cyangwa se ugiye guteka mu mavuta, ibyo bita deep frying, akenshi uyikata gutya kugira ngo ize gushya mu buryo bworoshye ndetse n'ibirungo bibashe kwinjiramo. Nta yindi mpamvu rero ni ukugira ngo ibirungo bize kugira gute, bize kwinjiramo. Urabona ko tuyisikowarinze neza. Igikurikiraho, urayishyira ku ruhande, nurangiza ukora ikirungo. Kurikira neza kino kirungo, nicyo cy'ingenzi. Iki kirungo ni ingenzi kuko kugira ngo iriya fi ize kuryoha igomba kuba irimo ikirungo cyiza. Urafata rosemary, uzitotore neza, uzishyire kuri cutting board. Rosemary uzitotore, turakoresha rosemary, dukoreshe na fennel. Izi ni fennel. Buriya fennel ni nziza cyane ku bintu byose bikomoka mu nyanja, yaba ari ama seafood, yaba ari amafi, ihumura neza cyane. Hanyuma nurangiza uduchoppinge, duchoppinge neza mu buryo buri professional, nk'uko mpora mbabwira ko tugomba kwiga guteka mu buryo bwa kinyamwuga, mukiga guteka kinyamwuga. Ufate icyuma uchoppinge vuba vuba nk'umuntu wabigize umwuga. Narabiberetse ko bachoppinga muri videwo zabanje, ni ugufata icyuma ukagifatira kuri cutting board, ubundi ukajya ugenda uzengurutsa uruhande rumwe. Udukate neza kuriya. Udukate nubona tumaze kunoga, tutanoze cyane cyane, utureke kuko tugiye kugira ute? Tugiye kudukoresha nk'ikirungo kuri iriya fi. Uratuyora udushyire mu kintu kigari aho tugiye gukorera ikirungo. Izi ngizi mbibutse ko ari rosemary na fennel cyangwa se fenouil mu Gifaransa. Ubwo mu Kinyarwanda namenya ari iki? Mubishyire muri comment abazi uko byitwa mu Kinyarwanda. Hanyuma ushyiremo paprika, ni agasenda, ushyiremo agasenda. Buriya ibintu byokeje biryoha birimo akantu k'agasenda. Urusenda rutari rwinshi ariko hakaba harimo agasenda. Ushyiremo paprika, ushyiremo fish masala. Fish masala iratuma igira flavor imeze neza, iryohe, ihumure, igire aroma. Shyiramo fish masala. Ushyiremo n'umunyu wo mu nyanja bita sea coarse salt. Uyu munyu, impamvu dukoresheje umunyu wo mu nyanja munini, ni ukugira ngo uko ifi irajya igenda ishya ugende ushonga umanukamo. Ushyiremo na black pepper. Hanyuma nurangiza ubivangavange neza. Uriya munyu umeze nk'amabuye ni wo mwiza kubera yuko uko ifi igenda ishya ugenda ushonga umanuka mu ifi indani mu muhore. Noneho wayiruma ukumva biraryoshye. Ushyiremo n'amavuta agufashe gutuma cya kirungo nyine kiba ikirungo ushobora gusiga ku ifi. Numara gushyiramo amavuta uvangavange neza kuriya, hanyuma ufate ya fi yawe twascourinze uyishyire muri kiriya kirungo, uyimarinatinge, babyita kumarinatinga. Ufate ikirungo ugisigeho na hahandi mo imbere ujye ukinjizamo hariya twascourinze, cyinjiremo, umunyu winjiremo, winjizemo ikirungo. Iyi fi iraryoshye. Usige n'urundi ruhande neza, ikirungo ube wagisizeho neza. Mujye mugerageza mukore pratique, aya mavidewo tugenda tubereka muyakore, hanyuma dukomeze duteke kinyamwuga nk'uko twabibasezeranyije. Ikirungo cyawe numara kugisigaho neza ubona gikwiriyeho neza na hahandi twagiye duscouringa cyinjiyemo, ufate ifi yawe uyishyire ku ruhande, uyishyire ku ruhande ukomeze n'ibindi ngiye kukwereka. Urabona ko isa neza, ikirungo cyinjiyemo neza. Aha rwose ikirungo kirimo, twizeye ko cyinjiyemo, urabona kirimo. Ntago guteka bigoye, upfa kuba ubikunze, warabigize umwuga cyangwa se ushaka kubigira umwuga. Nta handi rero uzabikorera, ni kuri Hospitality TV Rwanda. Musharinga aya mavideo ku bantu benshi. Hanyuma ufate igitunguru gikatemo ibintu binini, kuko tugiye gukora uburiri iriya fi iraba iryamyeho mbere y'uko tuyishyira mu ifuru. Impamvu tugomba kuyishakira uburiri iraba iryamyeho ni ukugira ngo itaryama hasi kuri baking tray, hanyuma ikaza kuryama muri jus yayo, ntishye neza ngo yumuke. Ugomba kuyishakira ibintu iraryamaho bisa nkaho biyiteruye hejuru gato, kugira ngo itaza kuryama mu kirungo ikabura uko yumuka. Nurangiza ufate ya tray twakoreyemo ikirungo, ushyiremo bya bitunguru biraza guterura ya fi ikasa nk'iyegera hejuru gato, nurangiza uryamisheho ya fi kuri bya bitunguru. Si ngombwa ngo ukoreshe ibitunguru gusa, wakoresha n'amakaroti, za puwavuro n'ibindi, ukayiryamishaho. Hanyuma numara kuyiryamishaho, kubera ko twebwe tugiye gukora ibyo bita grill mu ifuru, si ngombwa ngo uyipfundikire n'ibindi bintu, hita uyijyana mu ifuru. Ifuru uyishyire kuri 200 iminota 30. Nihashira iminota 15 urahindura uruhande rwari ruri hasi rujye hejuru narwo, kugira ngo rugire gute? Narwo kugira ngo rwumuke. Ifuru iri kuri 200. Hanyuma ucane ifuru yawe, uteke ifi yawe ishye neza. Iminota 15 irangiye uravanamo ya fi, urabona ko yahiye, uruhande rumwe rumeze neza, imeze neza, uhindure uru ruhande rwari ruri hejuru rujye hasi, kugira ngo n'uruhande rwo hasi rwumuke, rube crispy, rube grilled, rube roasted. Aha ngaha iyi fi iraryoshye, my friend, urayibona? Iyi fi iraryoshye, hanyuma uru ruhande uterure uyihindukize, uruhande rwari ruri hasi ruze hejuru. Urabona ko uruhande rwari ruri hasi ntago rwumutse, niyo mpamvu tugomba kuyihindukiza, twarangiza tukayisubiza mu ifuru iminota yindi 15. Cyangwa se ishobora no kuba 20 bitewe n'uko ifuru yawe ishyuha cyangwa se ikajya munsi. Hanyuma nurangiza ya fi yawe uyisubize mu ifuru kuri ya minota 15. Ubu ni uburyo bwo mu ifuru, ariko ushobora no gukoresha n'ubundi buryo, ukayotsa ku mbabura, hose rwose ifi yashya neza nta kibazo. Urabona ko na rwa ruhande narwo rwagize gute? Rwumutse, rumeze neza, uyivane mu ifuru, urabona ko rwa ruhande rundi narwo rumaze kumuka, rumeze neza, ifi imeze neza, iraryoshye. Nibutse abageze kuri iyi channel ari ubwa mbere, mukore subscribe, abakoze subscribe mukore share, murayikinge n'iyi video, twubake Hospitality Family. Kandi mujye mudutera courage, murayikinga aya mavideo, musharinga, mukora comment. Urabona ko iraryoshye. Uri kureba uko imeze? Dore umuhore, dore umuhore, dore umuhore, dore ikirungo. Ifi iraryoshye cyane. Wa munyu winjiyemo, cya kirungo cyinjiyemo neza. Ikiba gisigaye aha ngaha ni ukuyishyira ku isahani ugomba kuyisavingaho, ugashyiraho lemon wedges. Ufata indimu ukayisaturamo ibice bine uyihagaritse, ukabisavingana, urayiteruza ibintu byabugenewe, uyiterure neza kinyamwuga. Hanyuma uyirambike ku isahani yo guservinga, uservinge, ubundi muryoherwe. Ubundi umukoro mbasigiye ni uyu nguyu, kurikira. Ni ukubera iki ari ngombwa guservinga ifi wasizeho indimu cyangwa se lemon? Musubize muri comment, ubundi dukomeze. Ciao ciao.